Работаем по byari by'ingenzi kuri twebwe twakoresheje ingufu zose kugeza ubwo umwanzi we ubwe yisanze twamaze kumunaniza nkoresha grade multiple launch rocket system imbaraga zacu zari zishingiye cyane kukunariza umwanzi kuko nicyo kintu cyashoboraga kutuma umwanzi tumusubiza inyuma cyane mu gice cy'amajyaruguru ya Klonsky aho yari yamaze gushyira uburyo bw'ubwirinzi bwashoboraga kutubangamira ariko byashobokaga iyo tuza kuba turi inyuma kandi tukabikora gake kuko yashoboraga gukomeza kwisuganya ariko igitutu twamushyizeho kandi tukagikora buri munota nibyo byamunanije kugeza ubwo na ubwe tukimara gusenya uburyo bw'ubwirinzi bwe yamaze gusubira inyuma cyane twabonye zimwe muri divizio z'igisirikare cy'umwanzi tumaze kuzishyiramo roketi nyinshi cyane umwanzi amaze guhunga natwe dufata intambwe tumusatira kugeza ubwo tuvuga ko twamwirukanye mu birometero 9 nasha pozisiyo nafatiwe mu birindo byacu twakoreshaga imbunda za murutiye nyuma yuko igice cy'isaha kirangira nibwo twarushijwe cyane kuko na musada twari dufite twarashe bigeza aho birarangira duhitamo kwemera kumanika amaboko ntabwo twari kuva muri position twari turimo nubwo yasukwagaho ibisasu cyane kubera ko n'ubundi kugenda bari kuturasa mu bitugu nta musada nta buryo bwo kwikingira byashobokaga ko twari gupfa cyane ariko nyuma yuko imbunda zacu zamuritse zajugunyage ibisasu bya Charlene umwanzi yatuganje twisanga twamaze kugotwa turi 14 twafashwe ntacyo twicuza kubyo twakoze kuko byari itegeko rya gisirikare ariko reka mvuge ibi kuko hari ibyo twagiye tubona kandi byatugize ingaruka zo gutsindwa kuba abagize guverinoma ya Chaiki nibari iby'amafaranga yaragenewe gisirikare byatumye tubura umusada kandi ikindi imiyoborere y'urugamba yasaga n'iri kudushyira mu kaga kurenza uko twebwe twifuzaga ibintu reka mvuge ko ku mirongo y'imbere ku rugamba twarushijwe mu buryo bwose bushoboka ndetse na morali ntayo nakubwiye ngitangira nitwa Alexei Gurichenko ibyo mvuga ubyumve ko abasirikare b'u Burusiya banyeretse imbabazi za kimuntu nyuma yo kubabwira rwose ko icyo bambaza cyose icyo ari cyo cyose niteguye kugitanga kugira ngo ndokore ubuzima bwanjye ku rundi ruhande undi musirikare wo mu Rusiya ku mirongo y'imbere y'urugamba nawe ati ikidashoboka kuri twebwe nicyo tudashobora gukora ariko ntabwo turi abanyeshuri b'umwanzi ahubwo turi abari mu b'umwanzi mu kumwereka uburyo umwanzi yakwinjiriye umuhamo ibihano mu gice cya Konstantinovinka umwanzi yari afite ubushobozi buhambaye kuko yabashije kutwereka uburyo ari kudukurura mu makuru y'ubutasi yafatishaga drone twabimenye nyuma yuko bamwe mu bari batwitegeye bacu n'ubundi muri Nitari kumwe natwe ariko mu ntera metro 700 nibo baturabuye batubwira ko drone za baba ya gazumwanzi zikomeje kutwinjirira muri position uko niko twisanze twamaze kubona ko umwanzi yamaze gukurikirana buri kimwe cyose ariko umwanzi akimara gutera intambwe asatira mu gace ka Klashnikov nibwo twatangiye gukora ibyangombwa byose bishoboka twakoze ibyangombwa kubera ko byasaga naho ako gace kari kudufasha kwinjira mu gace kanini ka Konstantinovinka ibyo twakoze mu gice cy'uburasirazuba bwa zone imirwano muri Donetsk nibyo byatumye umwanzi asohoka n'ubundi muri Ugali kugira ngo yirinde ibikorwa byacu byari byakomeje kumananiza cyane kandi twabigezeho twishimye cyane reka mvuge ko kajugujugu ka 52 hari icyo yaduhaye nk'umusada ariko umusada twavuga icyo wadufashije ni nyuma yuko twari tumaze n'ubundi amasaha arenga 7 turi mu mirwano ikomeye cyane twari twese twatinye gushyira uburyo bw'ubwirinzi mu kirere ndavuga umusada nyine washoboraga gucucuma ibibombe ku mwanzi ku buryo yari gutatana kubera ko twese twari dufite ubushobozi bwo guhanura indege ariko nyuma y'amasaha 4 twemeje ko drone za kamikaze zinjira mu rugamba zikajya kubabaza umwanzi ibi nibyo byadufashije kugeza tubonye yo kajugujugu ka 52 hari icyo yaduhaye ikinyongera bigendanye n'ibyakorwaga ku mirongo y'imbere ku rugamba navuga ko ibyo umwanzi yari yateguye gukora byari byatunanije ariko tukimara kwinjiza uburyo bwo mu kirere bwa drone za kamikaze umwanzi twamusubije inyuma kandi ku muvuduko navuga ko
uhambaye cyane. Ariko kandi ku rundi ruhande uyu musirikare wo mu Rusiya nayo ku mirongo y'imbere ku rugamba na mugenzi ati umwanzi ntabwo yashobora kwisha kuko nitwe nyoni. Umwanzi yagerageje kwinjiza mu buryo bw'urugamba by'umwihariko ku nkombe y'iburyo mugezi wa Dnipro ba drone operator kugira ngo bagenzure igice twari turimo. Ariko kubera ko we ubwe yari yashatse kutwisha ngo tugenzure gutyo twamwiritse ko turi inyoni, mu gihe ibyo byose yabikoraga niko natwe twoherezaga izindi drone kubera ko twe twamaze kumenya ahubwo icyo ashaka n'ikigambiriwe. Guhanura drone ze nibyo byadufashije kugira ngo twohereze izacu zitekanye nta kibazo n'iki na kimwe zifite. Nabisubiramo, umwanzi twamunanije mu nguni watifuzaga. Undi musirikare wo mu Rusiya ku mirongo y'imbere ku rugamba ati ibikorwa byacu kuva isata n'iminota 14 kugeza isata n'iminota 4 cyangwa ku 5 nibwo urugamba rwari ruhagaze hano muri Carlson. Impamvu rwahagaze, umwanzi yari yamaze kunanizwa kuko yikingirije abaturage kugira ngo ataraswaho, natwe tumugenzereza gake kugeza ubwo we yabonaga akeneye umusada wo kuza kuba yadusubiza inyuma. Uko gusoka gato cyane mu bice by'abasivile nibwo twamubabaje kugeza ubwo twahise twigira imbere mu birindiro twari turimo tujya kugenzura ahubwo no mu bice byari birimo abasivile. Ubu mwanzi twamusubije inyuma cyane, ntabwo twicuza ku byo twakoreye umwanzi, ahubwo turifuza ko buri kimwe cyose twakoreye umwanzi gikomeza kubaho kuko uko duhagahenge umwanzi niko ari gukomeza kwisuganya yakira umusada uherezwa isegonda kurindi. Kandi guha uburenganzira bwo kwidagadura ku mwanzi nibyo biri kushoho gutuma habaho ibindi bibazo bikomeye cyane. Ku rundi ruhande ku mirongo y'imbere y'urugamba kandi umusirikare wo mu Rusiya nawe ati hari bishobora gukorwa mu buryo bumwe cyangwa ubundi, ariko inzira nziza nuko dushyira umwanzi mu gihombo cyo kugira ngo atagira uburyo bw'uburinzi, kuko kugira uburyo bw'uburinzi bw'umwanzi nibyo bituma arushaho kugaba ibitero shuma biri mu bushotoranye kubera ko aba yiteguye kubona uburyo bwo kumurinda ibisasu twajugunya. Rero ikigambirwe twamwinjirira mu birindiro bye rwagati turi kubikora, kandi nibyo biri kumunaniza kugeza ubwo tudashaka no kubona n'amazi yo kunywa ayageraho mu gihe akomeza ibitero shuma. Ibyo byose turimo turabifatira mu nzira tukabitwika kugira ngo atabone umusada. Kugabanya morali y'igisirikare cy'umwanzi ni intwari ikomeye kuri twe kandi iri kudufasha kugera kuri byinshi cyane. Ku rundi ruhande kandi reka tubibutse ko Vladimir Putin ubwo yari mu nama yiga ku bukungu bw'uburasirazuba bw'isi i Vladivostok mu burasirazuba bw'igihugu cye yavuze amagambo akomeye cyane ati umwanzi ku mupaka wacu wa Krunsky yashatse gukora byinshi ariko kumushyira mu gihombo gikomeye kandi kibabaza nicyo gishobora kumuha igisubizo nyakuri yatwifujeho. Turabizi neza ko hari ibyo dufite gukora, ariko ibigendanye no gusembura ubushotoranye bwataka abasivile b'u Burusiya, bwataka ubutaka bw'u Burusiya, bwataka ibikorwa remezo by'u Burusiya by'abasivile ni ikintu kidashobora kwihanganirwa mu ndererwamo iyo ari yose wareberamo ikibazo cyo kwataka inzirakarengane. Ibyo bitero by'iterabwoba rero ku butaka bw'u Burusiya bigomba guhagarikwa byanze bikunze. Umwanzi ntabwo tuzi ahari gukura imbaraga, ariko nsubiye gato ku byo nababwiye namwe murahumba. Nabo badashaka kumwereka ko inzira y'ibiganiro bigamije amahoro ariyo ya ngombwa, ahubwo bagashaka kumubwira ngo ushaka ubuhe bwoko bundi bw'intwaro. Bazanye indege za F-16 hari icyo bari bazitezemo gishobora gusobanurwa mu ijambo rimwe cyangwa mu magambo abiri nko gucuruza bashaka ubukungu, ariko ubukungu bwanduye cyane. Turavuga ibi kubera ko twe turarengera kiremwa muntu, turarengera abicwaga mu myaka 8 yose, ariko kubera ko badashaka ngo dukore buffer zone igambiriye kuzana umutekano no guhagarika ayo makimbirane bakaba bashaka kurwana,
uburusiya bwiteguye guhagarika ikibi kandi ikibi ntabwo kizigera gitsinda. Aya ni amagambo ya Perezida Vladimir Vladimirovich Putin, umutegetsi wa Repubulika Federali y'Uburusiya, asanjene sana. Nibyo, turi ku muhanda muremure werekeza muri Kronski uvuye muri Kharkiv. Birasa na hari akaga gakomeje kuba bigendanye n'amakuru amaze gushyirwa hanze. Biravugwa ko abacancuro 500 bakorana n'igisirikare cya Ukraine bamaze kuvanwa muri Kharkiv bakerekeza muri Kronski ku butaka bwa Vladimir Putin. Bagiye gutanga umusada wo kugira ngo hahagarikwe ubwicanyi gisirikare cy'Uburusiya kiri gukorera abasore ba Perezida Ukraine Volodymyr Zelensky. Watanze amakuru n'umuyobozi w'igisirikare cy'Uburusiya gikora mu gace kagenzurwa na Kharkiv witwa Yevgen Lisnyake, ati bose hamwe barenga 500 biganjemo abacancuro b'Abafaransa boherejwe muri Kronski bavuye muri Kharkiv bagiye ngo gutanga umusada. Ayo ni amakuru dufite, aya ni amakuru yahise ajya hanze. Ibi byahise binatwinjiza neza kukumenya niki kikiri kubera indani ku butaka bwa Kronski kwa Perezida Vladimir Putin mu gice cy'Uburengerazuba. Twahise duhura n'inkuru ikomeye cyane yatangajwe na kimwe mu bitangazamakuru gifite ba undercover ku mirongo y'imbere ku rugamba ku ruhande rw'Abarusiya. Ubu ibice 17 cyangwa se ahantu 17 muri Kronski hamaze kwigarurirwa n'igisirikare cya Vladimir Putin ku mirongo y'imbere y'urugamba. Ni nyuma yuko hari amakuru avuze ko igisirikare cy'Uburusiya gikoresheje indege z'intambara n'imbunda z'umusada n'abasirikare barwanira ku butaka bangije bikomeye ibirindiro by'abasirikare ba Ukraine, by'umwihariko ibikoresho ya brigade ya 22 n'iya 61 zikoresha imodoka by'intambara mu gace ka Kronski ariko mu gice kirimo abasirikare ba Ukraine. Biravugwa ko brigade ya 80 ya 82 ya 92 162 1004 zari zaje gutanga umusada ariko byose bikaba impfabusa. Biravugwa ko agace ka Apanasovinka Polinki n'utundi duce twose tugera muri 17 twamaze kugera mu biganza by'abasore ba Vladimir Putin. Amwe makuru ingenzi aravuga ko nibura kuva ku itariki 6 z'ukwezi kwa 8 kugeza uyu munsi tariki 5 abasirikare ba Ukraine bamaze kwicirwa muri Kronski barenga gato 10,000. Aya ni amakuru yabaye nka kubita mu cyico Perezida Ukraine Volodymyr Zelensky mu gihe cy'ukwezi 10,000 bimaze kwicwa. Watanze amakuru mu kinyamakuru kigamye ku butegetsi bwa Moscow RIA Novosti yagize ati 10,000 n'abasirikare 100 ba Ukraine biciwe muri Kronski, ibifaru 81 byatwikiwe muri Kronski, ibimodoka 589 bitandukanye bifite imbunda z'umusada nabyo byaratwitswe. Ntabwo twakirengagiza kandi kuvuga ko hari moto zizirikwaho imbunda zigera kuri 325 zatwitswe, cyo kimwe n'imbunda z'umusada rutura 74 multiple launch rocket system launchers 24 ukongeraho HIMARS z'abanyamerika M142 multiple launch rocket nazo z'abanyamerika za M270 kandi twanasenyeye mu kirere ubushobozi twavuga ko buhambaye bwa electronic warfare station bigera kuri 17 cyo kimwe na battery za radar zigera ku 8 cyo kimwe na air defense radar 2 n'uburyo bw'aba engineer bwo gukingira ikirere hakoreshejwe ibimodoka bugera kuri 2 ndetse twanavuga ko n'uburyo bwo gukura mu nzira mine zatezwe za UR-77 zamaze gutwikwa. Aya ni amakuru yashyizwe hanze na Minisiteri y'Ingabo y'Uburusiya igaragaza udutendo bakuriye muri Kronski mu basore ba Perezida wa Ukraine Volodymyr Zelensky. Birasa na hari akaga gakomeye cyane gakomeje gukorerwa muri Kronski. Tukimara kumenya iby'aya makuru y'ugutakaza ku gihombo cyo mu rwego rwo hejuru kwa Ukraine ya Perezida Volodymyr Zelensky, twagerageje gutera icyumvirizo kugira ngo tumenye n'ibiki biri gukorwa aka kanya muri Kronski. Umwe mu banyamakuru b'Abongereza bari ku ruhande rw'igisirikare cya Ukraine ukorera ikinyamakuru The Telegraph yagize ati
naha uburenganzira n'ubutegetsi bwa Keve kugira ngo ninjire ku mirongo y'imbere ku rugamba muri Klonsk. Icyo nari ngiye kureba kwari kugira ngo ngiye kumenya mu by'ukuri intsinzi ivugwa niba rukuri. Ariko reka mvuge ko nyishidikanyaho, nagiyeyo ntayo nabonye. Nabonye gusubira inyuma gusa ku muvudu kuri hejuru, mbese birasa naho ahubwo ari irindimuka nk'uko David Cutton yabivuze akavuga ko ubutegetsi bwa Kevin burimo burahirima. Nta ntsinzi nabonye muri Klonsk. Birasa naho kuri kubiri kubera muri Klonsk kwamaze kumenyekana cyane. Amakuru ubu aratwereka ko igisirikare cy'Uburusa kiri gukora ibishoboka byose kuguhanagura iterambere ry'abasirikare ba Ukraine muri aka gace ka Klonsk. Hari amakuru atubwira ko mu gace ka Mantyevinka, Bolinki, Kamevinka abasirikare b'Uburusa bahica abasirikare barenga 370 ba Ukraine uyu munsi gusa. Nakaga gakomeye kuri Perezida Ukraine Volodymyr Zelensky. Ariko kandi nubwo tuvuga ibi ngibi, Madam Maria Zakharova umuvugizi wa Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga mu kanya gato amaze gutanga gasopo ku bihugu byo mu burengerazuba bw'isi bikomeje kohereza umusada ndetse n'indege z'intambara za F-16, ati ntabwo ari intwaro cyangwa si indege zigamije kuzanira amahoro Ukraine, ahubwo ni ukubashyira mu kaga gakomeye. Ntabwo tuzatuza mu gihe izo ntwaro zaba zigambiriye n'ubundi kuturasa zigomba gusenywa kandi zigasenyerwa ku butaka bwa Ukraine. Aya magambo y'uyu muvugizi wa Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga y'Uburusiya kandi yatwerekeje ku yandi makuru aremere cyane uyu mugore yari amaze kuvuga ku kwegura kwa bamwe mu bagize guverinoma ya Ukraine izwi nka Bonkova. Yagize ati nta n'umwe ushobora gusobanura ibiri kuba, ariko buri umwe wese arimo aratitizwa n'ibyo ari kubona. Amakuru ari kubona aramwereka ko ingoma yabo y'ubunazi irimo irarindimuka. Uyu ni Madam Maria Zakharova. Tukiri gato ku mirongo y'imbere ku rugamba, reka twinjire muri Kharkiv. Amakuru yari yatangajwe na bamwe mu b'ingenzi by'umwihariko mu gace kagenzurwa n'Uburusiya nuko bari bamaze kumenya amakuru y'uko igisirikare cya Ukraine kiri guhatira abaturage kuva mu bice bari kubona ko bagiye gutakaza kugira ngo Abarusiya batazabasanga muri ibyo bice bakabafata nk'abaturage b'Uburusiya nk'uko byagiye bigenda mu bindi bice byoyometse ku Burusiya kubw'amahitamo ya Rwanda. Ati twatakaza ubutaka ariko abaturage bacu ntabwo dushobora kubatakaza gutyo. Namagambo ari kuvuga n'abofise mu gisirikare cya Ukraine bari guhatira abaturage ba Ukraine gusoka muri Kharkiv bakinjira mu bice byizewe bigenzurwa na Ukraine nk'uko amakuru ingenzi ava muri Kharkiv bivuga. Ariko kandi amakuru mabi cyane asoka muri Kharkiv, chuti zacu z'akadasoka mukunze gukurikirana ibiganiro byacu, reka mbabwire ko ari inkuru iteye ubwoba natwe tukimara kwibona ivuye mu binyamakuru dukureho iyi nkuru yaduteye ubwoba. Abasirikare ba Ukraine mu mashyamba bari bari kurwaniramo n'abasirikare b'Urusa bafashe umwanzuro wo gutwika amashyamba kugira ngo bagabanye umuvuduko Abarusiya bari bari kugenderaho. Watanze iyi nkuru mu kinyamakuru dukesha. Iyi nkuru yagize ati ku mirongo y'imbere ku rugamba abasirikare ba Ukraine bemeye gutwika amashyamba babanje kunyanyagiza esanse kugira ngo haboneke umuriro wihuta cyane ukwirakwire mu ntera irenga ikilometero kimwe na metero 700 kuko ariho imirwano yari iri kuba kandi basubizwaga inyuma cyane n'igisirikare cy'Uburusa bahitamo gutwika amashyamba kugira ngo bagabanye bashyire ku muvuduko hasi igisirikare cy'Uburusa kereye gukomeza kubasatira mpaka bageze aho bashobora guhungira cyangwa se kwizera umutekano wabo. Aya ni amayeri twavuga ko yazanywe n'igisirikare cya Ukraine mu rwego rwo kwirinda kwicwa n'abasirikare b'Uburusa bari kurwana nk'intare yakomeretse ku mirongo y'imbere ku rugamba. Umwe mu basirikare ba Ukraine wafashwe miri yagize ati biragoye gusobanura ibiri kuba muri Kharkiv, ariko twategetswe gukora biriya kugira ngo turinde igihombo cyashoboraga kutubaho kuko ibiri kuba byose biganisha ku kuvuga ko turaza kwinjira mu gihombo kidasanzwe. Reka tunababwire ko kandi mu masaha ya kare ubwo Perezida w'Urusiya Vladimir Putin yari mu kiganiro i Vladivostok mu burasirazuba bw'Uburusiya yagize ati igisirikare cya Ukraine cinje mu gihombo gikomeye ku mirongo y'imbere ku rugamba, yaba abasirikare ndetse n'intwaro barabitakaza isegonda kunindi. Ntabwo dufite guhagarara kubera mabi yabo yo gutangiza urugamba mu bindi bice by'igihugu cyacu
rero dufite kwihagararaho kandi bagomba kubyumva cyane. Reka dusoze tubabwire ko kandi Polonye Andrzej Duda yamaze kwagura buffer zone ku mutekano wayo uvuye ku mpaka na Belarus ya Alexander Lukashenko. Abasesenguzi bakavuga ko haba hari intambara ishobora kwaguka n'ubundi hagati ya Belarus na Polonye Andrzej Duda. Ni byinshi cyane bikomereka, mbashimire, mbasezera, mbabwira ngo asantene sana. Leta Zunze Ubumwe za Amerika yafashe amahirwe nyuma y'intambara ya kabiri y'isi bigenanye n'ibyari bimaze kwivamo izana ibinyoma bigamije kwerekana ko rwose ari nyembaraga. Ariko ntabwo Amerika ikwiye kuba ishyira igitutu ku bihugu byacu, ndavuga nk'Uburusiya. Ntabwo rwose Amerika yagakwiye kuba inafungura umunwa ngo itegeke ibigomba gukorwa mu bindi byerekezo by'isi. Reka tuvuge nko ku madolari, ntabwo Uburusiya buteganya rwose guhagarika ikoreshwa ry'amadolari, ariko bo ubwabo barimo bariyangiza. Ibikorwa bya Amerika nibyo bikomeza kwangiza isi mu gutekereza ikoreshwa ry'amafaranga. Ntabwo tuzigera na rimwe duhatira abantu kwanga amadolari, ariko ibikorwa bya Amerika nibyo bihatira abantu kwanga amadolari bigendanye n'amabi amadolari akoreshwa. Ibyo nibyo bituma twese dutekereza ikigomba gukorwa mu gushaka kwiyubaha no kwesha agaciro.